Ni kuri wa gatatu nibwo Minisiteri y'ubuzima mu Rwanda ndetse n'ibindi bigo bishamikiyeho bibutse abari abakozi babo bazize Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Uyu muhango ukababereye ku rwibutso rwa Kigali ku Gisozi. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda Dr. Bizimana Jean Damascene watanze ikiganiro muri uyu muhango agaruka ku mubare munini w'abakoraga muri uru rwego rw'ubuzima bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Dr. Hakizamungu Jean Marie Vianney wavuraga Gatagara. Aba baganga nabo mu ntara y'Amajyepfo ariko mwumvise ko abo mu mujyi wa Butare aribo benshi mubari munini cyane. Rero noneho tugiye mu gihugu hose tukareba iyo ntara y'Amajyepfo mwumvise ko intara y'Amajyepfo bose navuga ko yaciye agahigo mu kugira uruhare rw'abaganga n'abakozi n'abaforomo mu nzego z'ubuzima bijanditse muri Jenoside. Tuje mu mujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali ni ukuvuga ibitaro bya CHUK Kanombe na Faisal ari igifungo cya burundu akaba yaraguye muri Ghana mu mwaka w'2020. Ikindi kigaragara hano muri Butare mu mujyi wa Butare gusa nafashe nayobabwiye wayoboraga CDR muri perefegitura yose ya Butare wari umuyobozi wa CDR muri perefegitura yose ya Butare yari umuforomo witwaga Simeon Remera wakoraga mu kigo cya Karayesi y'i Butare akaba yakomokaga muri komine Runyinya yakatiwe na Gacaca ku itariki 26 z'ukwakira 2007 igihano cy'igifungo cy'imyaka 30. Umugore witwaga Gema ntashoboye kumenya irindi zina rye nawe wari umuforomokazi nawe yakatiwe igifungo cyo gufungwa burundu kubera uruhare rwe muri Jenoside. Mu bakozi b'i Butare b'ibitaro n'amavuriro bahamije Jenoside harimo n'abihayimana. Nigeze kubabwira ko bari mu byiciro byose n'abihayimana bakoreraga ibitaro babonetsemo abicanyi n'abahengeri eshatu. Umubikira witwa Mukarubibi Theopiste wakoraga mu bitaro bya CHUB umwenebikira yahamijwe ubufatanyacyaha n'abaganga benshi nagiye mvuga hano mu bwicanyi bwakorewe muri ibyo bitaro akaba yarakatiwe igifungo cy'imyaka 30 afungiye ubungubu muri gereza ya Nyamagabe. Undi mubikira witwa Serine Bamporiki yagize uruhare mu kwica Abatutsi ku Nyundo yari umuforomo mu bitaro bya Nyundo mu kigo nderabuzima cya Nyundo yafatanyije na Padre Edouard Nkuriye. Uyu yaguye muri gereza ya Musanze uyu mubikira mu mwaka w'2018 akatiwe igifungo cy'imyaka 19. Undi mubikira witwa Uzamukunda Josephine w'umuryango w'abapenitante hari Shyorongi wakoraga mu kigo nderabuzima cya Shyorongi nawe hamwe n'icyaha cya Jenoside we anabyemera arafungwa akora imirimo nsimbura gifungo ubu yarangije igihano asubira mu bubikira. Abaforomo kugira ngo mba navuze abagabo gusa mudakeka ko abagabo gusa aribo bakoze Jenoside n'abagore bagiye bazamo ariko tugiye no ku ruhare rw'abaforomo nabo barimo benshi babaye uruhare rwo ku buryo buremereye. Reka mbahemo ingero nanone z'i Butare gusa ahandi byababereye. Uwitwa Mukabandora Spastic yari umuforomo kuri CHUB yakatiwe yahamijwe icyaha ku itariki 5/9/2007 cyo kuba yaragendaga yaka indangamuntu abarwayi ashakishamo Abatutsi gucomokora serumu z'abarwayi b'Abatutsi kuba yarishe ubwe uruhinja arukubise hasi arucuritse umutwe gutanga abarwayi ngo bajye kwicwa no kujya mu nama zitegura ubwicanyi yakatiwe igifungo cy'imyaka 19 arakirangiza yarasohotse. Abacamanza basa nk'abagiye bagira impuhwe iyo bageraga ku bagore kuko muri bubyumve bagiye bakatirwa abagore bakatiwe imyaka 19 ubu benshi barayirangije. Hari n'abashobora kuba bavura mu mavuriro yigenga hari mu mujyi wa Kigali barasubiyemo. Mukamunana Juliette uyu muforomo yavuraga nawe muri CHUB yahamijwe icyaha cyo kugambanira Abatutsi bakicwa kwigamba no kwishimira icwa ry'Abatutsi kwaka indangamuntu agamije kuvangura no kwerekana Abatutsi bo kwica yakatiwe nawe igifungo cy'imyaka 19 yarakirangije. Musanganire Felicite nigeze kumuvuga nawe yahamijwe icyaha cyo kuba yaricishije Professor Pierre Claver Karenzi kuri bariyeri yari imbere ya Foko yakundaga kuba ariho ndetse akanafatanya na Dr. Rwamucyo Eugene nabivuze. Undi muforomo Mukamuzima Filomena
yari yarashinze itsinda ry'abicanyi ryafatanyaga na Pauline Nyiramasuku wari ministre n'umuhungu we Alexandre Sharon Ntahobari. Uyu yakatiwe nawe igifungo cy'imyaka 19. Uwimana Teresa nawe ari umuforomokazi kuri CHUSP Centre Université de Santé Publique. Abaforomokazi benshi bakoraga kuri Centre Université de Santé Publique benshi bakoze Jenoside. Dufitemo abarenga 10 bakoraga kuri kiriya kigo cyagishinzwe ubuvuzi rusange, bari barashinze itsinda ryo gukora inama za Jenoside no kuziyobora no kwicishamo bagenzi babo. Niyo mpamvu ibyaha byinshi bakoze bisa kuko babikoze ari itsinda ryishyize hamwe. Nabavuga ntiriwe nkomeza kurondora ibya buri wese. Hari Uwimana Teresa imyaka 19 yakatiwe. Mukarurangwa Marie Therese Marie Rose bari baramwibye kaporali, mvuga ko yari umuntu w'umwicanyi ruharwa ku buryo bagezeho bamwitira kuba ari umusirikare, nawe yakatiwe igifungo cy'imyaka 19. Nyiramisago Teresa nawe igifungo cy'imyaka 19. Uyu Nyiramisago Teresa yari mushiki wa Theodore Sindikubwabo. Akaga ka Jenoside ni uko usanga ari n'abantu benshi bo mu muryango umwe bagiye bayijyamo. Mve Sindikubwabo Theodore ni perezida, yarayikoze, mushiki we nawe arayikora, nawe yakatiwe imyaka 19. Kantengwa Nonsiata igifungo cy'imyaka 19. Nyirahirwa Immaculata, uyu Nyirahirwa Immaculata we mu byaha yaburanye bikomeye, harimo icyaha cyo kuba yaragiye yica impinja akazijugunya muri ruhurura, ariko nawe yakatiwe imyaka 15 nubwo igihano ibyaha byari biremereye. Musabye Maria Marisoline nawe yari muri ka gatsiko k'abaganga k'abaforomokazi bateguraga inama zo kwica muri CHUSP yahanishijwe igifungo cy'imyaka 12 kubera ko we yemeraga icyaha. Uyu Musabye Maria Marisoline n'umukobwa wa Venani Ntamvura nyaga ko nigeze kubivuga. Mukandikizi Feromena niwe wakatiwe imyaka myinshi y'imyaka igifungo cy'imyaka 30. Hari rero n'abaganga babiri nako abaforomokazi b'Abarundi barimo uwitwa Rwariye Constance, abitwaga Byumeko Charlotte, nabo bakatiwe imyaka 19 kubera uruhare rwabo muri Jenoside i Butare. Honorable ministers, bakozi ba Minisiteri y'Ubuzima, ibitaro, amavuriro n'inzego z'ubuzima zose, ngira ngo izi ngero nabahaye z'ibyaha byakozwe n'abaganga n'abaforomo bo mu mujyi wa Butare gusa ibyo nafashe birabereka ishusho y'uruhare ndengakamere aba baganga n'abakozi b'inzego z'ubuzima bagize mu kumena amaraso. Ni ibintu bidasanzwe mu mateka y'isi, ibintu bidasanzwe mu mateka y'isi kugira umubare ungana gutya w'abicanyi mu nzego z'ubuzima. Mu bushakashatsi dukora nta handi twabibonye, ntaho, ni mu Rwanda gusa. Birerekana rero ko Jenoside yakorewe Abatutsi nta rwego na rumwe rutayigizemo uruhare, bityo nta n'urwego na rumwe rutagomba kugira uruhare mu gukosora no gusana ibyangijwe na Jenoside, haba mu buryo bwa politiki, haba mu buryo ubwo ari bwo bwose bwo kubaka igihugu ngo turinde abana n'urubyiruko rw'ejo kuzongera kugwa umutego wo kwica Abanyarwanda. Ikindi ni uko aba baganga n'abaforomo b'ibitaro n'amavuriro bakoze Jenoside bakomokaga mu turere twose, bakomokaga mu turere twose tw'igihugu. Hari abajya bakeka ko ngo abicanyi benshi ari abakomokaga mu Majyaruguru, muri Gisenyi, Ruhengeri na Byumba. Abangaba benshi nababwiye bose bakomoka hose Gitarama, Butare, Cyangugu, Gikongoro, nta gace katabafite. Bityo rero nta n'agace k'igihugu kagomba kumva ko katagomba kugira uruhare mu guhangana n'ingengabitekerezo ya Jenoside n'ingaruka zayo. Minisitiri w'Ubuzima mu Rwanda Dr. Nsanzimana Sabe nawe akomeza agaragaza yuko Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 yasize icyuho muri uyu mwuga, gusa akagaragaza ko kuri ubu ngubu bamaze kuba bagera aho bagera. Inzego zitandukanye z'ubuzima twese hamwe tugize urwego rw'ubuzima mu Rwanda dukunda kwita health sector, nagira ngo ntangire mbashimira ko mwaje kwifatanya n'imiryango y'ababuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi bakoraga urwego rw'ubuzima, ariko n'Abanyarwanda bose muri rusange, natwe twese, kuko
turacyari mu minsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi tukabyibuka tukibuka amateka y'igihugu cyacu ariko tunakuramo amasomo yo gukomeza kubaka igihugu ndetse no kubaka ubuzima bwa sushenguwe nibyo twabwiwe kuva twagera aha ngaha yaba ikiganiro twagejejweho na Dr. Bizimana Minisitiri wa Minisiteri y'Ubumwe ndetse n'ubuhamya tumaze kumva bwa Alexia wakoraga muri urwego rw'ubuzima icyo gihe n'indirimbo twumvise nziza zadufashaga kuzirikana turashimira Maria Yohana nawe kuba yaje kwifatanya natwe n'abandi turi kumwe mu buryo bw'ikoranabuhanga badukurikiye ni benshi ibyo nshaka kuvuga ni bigufi kuko byinshi byavuzwe icya mbere nashaka kuvuga ni ikijyanye n'ibyo Minisitiri Bizimana yatubwiye nagerageje kwibuka imwe mu mibare y'ubushakashatsi kuri ayo mateka ariko noneho byihariye ku rwego rw'ubuzima bariya abaganga yatubwiye bakoze Jenoside muri 1994 bagera kuri 68 abadokiteri bize ubuganga bakabuminuza ndetse abenshi bumvise ko bari n'inzobere mu bice bitandukanye n'abaforomo 89 abo n'abahamijwe ntabwo bivuga abakoze Jenoside bose kuko hari n'abagikurikiranwa hari abihisha hari n'abandi batagaragaye iyo ufashe umubare wabo abakoze Jenoside abaganga ugateranyaho abaganga abakora kwa muganga bishwe bazize Jenoside yakorewe Abatutsi ugateranyaho abaganga batakoze Jenoside batishe batanapfuye ahubwo bahindutse abarwayi kubera ibyo babonye ibyiciro bitatu ibiteranije mu mibare dufite usanga bagize 80% y'urwego rw'ubuzima y'abantu bari bari gukora mu rwego rw'ubuzima muri 1994 mu Rwanda ibyiciro bitatu ko mbibabwiye kugira ngo twatakaje 80% y'ingufu z'abantu mu rwego rw'ubuzima cyane cyane uhereye ku nzobere zari zishoboye kurusha abandi kuvura cyane hariya mwumvise mu mujyi wa Butare kuko ni naho hari ibitaro bya kaminuza rukumbi by'igihugu ni naho hari ishuri ry'ubuvuzi ni nayo mpamvu mwumvise ko ari naho habaye benshi bakoze Jenoside kuko niho hari nk'ipfundo ry'ubuzima mu gihugu kiriya gihe abenshi muri bo bahinduka abicanyi bari abavuzi bica bagenzi babo bakoranaga ndetse bica n'abarwayi bavuraga bake babibonye birabarenga nabo bagira uburwayi buturutse kuri icyo kibazo cy'ibyo babonye mental health issues abo nabo ntibaba bakivura dusigarana 20% gusa aribo bagerageje kongera kubaka urwego rw'ubuzima dukorera uyu munsi n'abandi baturutse mu bihugu bitandukanye batahutse nyuma y'uko Jenoside yakorewe Abatutsi yari imaze guhagarikwa abaganga bari hanze bake barataha abari barize hanze bari barameneshejwe muri 1973 nibo bongeye kubaka bike basanasana ariko uyu munsi turacyahanganye n'icyo cyuho cy'icyo gihe cy'abo bantu twatakaje ari nayo mpamvu ubu tugomba gukora cyane kugira ngo tubashe kubona abaganga bakwiriye inzobere zikwiriye kuko abari kuba barigishije benshi mu myaka 29 ishize mwumvise uko byagenze benshi bari muri gereza kubera bakoze Jenoside abandi bagiye bagwa mu buhungiro kugira ngo nta mahoro y'umugome umunyacyaha mwumvise benshi bagiye bica abantu aha bagakatirwa batanahari
ariko nawe akiruka ariko urupfu nawe rukamusanga aho ari abo nabo nubwo batagejejwe imbere y'ubutabera nyirizina ariko ibibi bakoze birabakurikirana n'uyu munsi icyo nacyo ni isomo rikomeye ikibi ko kidasaza ko ugira nabi kitamugwa amahoro aho yajya hose aho yahungira hose icyo cyari kimwe nakuye mu kiganiro twahawe dutangira icya kabiri ni igihugu dushaka kubaka uyu munsi u Rwanda turi kubaka uyu munsi imyaka 29 bivuze mu mibare wagira ngo ni imyaka myinshi ariko aho twavuye ni kure cyane aho igihugu cyavuye navuze urwego rw'ubuzima gusa ibyo twatakaje ariko n'izindi nzego zose zatakaje kuguke abahanga bari kuba bubaka cyangwa se twubakiraho ibyo biri gukorwa uyu munsi irebye mu mateka y'iyo myaka hafi 30 uyu munsi dufite abanyarwanda bato bari munsi y'iyo myaka 30 bangana na 70% hafi y'abanyarwanda bose bivuga ko 30% nibo bari bahari bari bariho icyo gihe imbere ya Jenoside yakorerwaga Abatutsi uyu mubare impamvu nawe ushaka kuvugaho ni amahirwe cyangwa se ni icyizere tugomba gusigasira nirebye mu bakozi dufite mu rwego rw'ubuzima abenshi ni bato baracyari bato ni abavutse igihugu kimaze kuva mu icuraburindi bavuka babona politiki nziza iha agaciro ubuzima bw'umuntu uyu munsi twifuza ko batazagira ya ngengabitekerezo na ideoloji twavuze abari aha ngaha turababwira ariko n'abadukurikira mu bundi buryo turababwira yuko aya mateka twabonye wari ushishikaye kumara Abatutsi muri 94 uyu munsi sinzi niba yishimira umusaruro w'ibyo yabonye aho ari muri gereza cyangwa aho ari kwihisha utabera cyangwa se no mu mutima we ibyo arwana nabyo nta nyungu n'imwe yava mu rwango cyangwa gushaka kumara tsemba ko ubwoko ugira ngo wowe hari icyiza bizakugirira ayo masomo turayabwira abato kuko abakuru yacengeyemo cyane bishobora no kutugora kubihindura ibyo twabyumvise ndetse no mu baganga ubwabo aho umuganga yagombaga gutanga ubuzima akaba ari we ugambura abandi hari n'igihe umuntu iyo yumvise aya mateka asubira inyuma akavuga ati Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.